Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli mu Bubiligi. Natumiye nkoresheje murandasi Fortunatus Rudakemwa uri muri Canada, natumiye Dr Emmanuel Mwiseneza, natumiye na Eugene Sanzineza uri mu Bubiligi. Emmanuel Mwiseneza ari mu Bufaransa. Mwese ndabasuhuje. Murakomera. Atwe turabasuhuje. Nabatumiye rero kubera ko abantu bakomeje kumbwira bati hari video hari yanyuze kuri murandasi iri mu ngo wisihinga ubona asa n'utukana. Iyo video reka nze yibashyireho umurebe, wenda mwongere muyibutsa benshi mwari mwarayibonye. Miliyoni barayishi abahutu bariyemera ngaba. Reka ndebe ko bamfunga, reka ndebe ko bamfunga. Abahutu ni babi. Iryo jambo nivugwa n'inyiga bitekera. Abahutu ni babi, baragatwara ba nyina, gashiruka ba nyina. Abahutu ni imbesire. Dore umuhutu wishe abanuyu aracyahari, ndagufungisha. Abahutu ni babi. Reka wenda mpere kuri Padiri Fortunatus Rudakemwa. Fortunatus Rudakemwa, iriya video urayibonye, ubonye amagambo arimo, buriya wayivugaho iki nk'umuntu ukunda gusesengura iby'amateka n'ibya politiki? Urakoze bwana Gaspari, n'abandi mwese muduteze amatwi, namwe abo turi kumwe muri iki kiganiro. Icyo kibazo ndagira ngo ngisubize mpereye ku mwanzuro, hanyuma rero inyuma nidukomeza kuganira ndaza kwerekana inzira yangejeje kuri uwo mwanzuro. Umwanzuro rero nagezeho maze kubona no kumva kiriya kiganiro n'uyu nguyu. Niba FPR Inkotanyi ari umuryango w'abanyarwanda nk'uko ya ndirimbo yabo ibivuga, ya ndirimbo ifite injyana nziza cyane, niba FPR Inkotanyi ari umuryango w'abanyarwanda, niba FPR ifite abantu bashyira mu gaciro, aba bitwa mu gifaransa les sages, niyite ku bimenyetso by'igihe, ibyumve kandi ibyiteho. Ibimenyetso by'igihe mu by'ukuri ni uburyo bwo guhindura mu gifaransa ikintu kivugwa nako mu kinyarwanda, ikintu kivugwa muri Bibiliya, ubundi mu kinyarwanda ni amarenga iminsi iducira, nibyo byitwa ibimenyetso by'ibihe. Ariko kubera ko kumva iyo mvugo ibimenyetso by'ibihe ari ikintu cyoroshye, niyo dukomeza gukoresha. Ariko abakurambere bacu bo baravugaga ngo iminsi iraducira amarenga. Tekereza rero, iminsi iduciriye amarenga ntitubibone, twaba turinjije. Mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 16 ugitangira, Yesu yabwiraga abamwumva ati mujye mumenya gusesengura ibimenyetso by'iki gihe. Noneho ibimenyetso by'iki gihe akongera akabigarukaho iyo vanjiri irangira mu mutwe wa 24, avuga ati bazabagabiza ababababaza, bazabica, muzangwa n'amahanga yose, hazaduka n'abahanura b'inyoma batabarika, maze bayobye abantu benshi. Urukundo ruzacogora muri benshi kubera ubugome buzaba bwiganje.
FPR rero iyoboye u Rwanda irite ku bimenyetso by'ibihe. Padiri ndakumva, mbese ibimenyetso by'igihe urashaka kuvuga buriya ni iki? Umuntu akubajije ibimenyetso by'igihe uravuga ni ibihe? Yego numva urimo usa n'ubikusanya ukoresheje ntuza, ni ibihe bigomba kumenya Padiri? Yewe ni byinshi cyane, urebye ibiri kubera mu Rwanda muri iyi minsi, urebye ibiri kuvugwa mu Rwanda ku isi yose muri iyi minsi, ibyo bimenyetso ni byinshi, ariko icyo tuganiraho ubu ngubu ni imvugo y'uriya mugabo. Ntabwo nashoboye kumenya umwirondoro we, uwaba awuzi yazawutubwira, ariko ubwo niyemeje guhera ku mwanzuro ibizakurikira iriya mvugo, nuko uriya mugabo kimwe n'abatekereza nawe bashobora gusagarira abandi banyarwanda, bakabatuka, bakabakubita, bakabambura ibyabo, bakabafungisha, bakabashimuta, bakabica. Hanyuma rero bababaza bati ariko uriya muntu, bariya bantu mwabahoye iki? Bagasubiza bati si abahutu se? Bati bari abahutu. Reka Padiri, reka tubaje Eugene Nsanzineza. Bakavuga ati kugira umuhutu nabi se ni icyaha? Ntabwo twari tuzi ko ari icyaha. Ibyo rwose niho tugana. Reka tubaze Eugene Nsanzineza, yahoze mu nzego z'ibanze zo mu Rwanda. Reka ibintu Padiri avuze, Eugene Nsanzineza wabyumvise birakomeye. Aravuga ati iriya mvugo ishobora gutuma abaturage bagira batya bakica abandi, bamubaza uti si umuhutu se? Si abahutu? Ese Eugene Nsanzineza wabaye muri izo nzego z'ibanze za ba mudugudu, iriya mvugo mu Rwanda, ndabaza kubaza iriya mvugo y'uwo mugabo urayitekerezaho iki? Ese mu Rwanda kuko imvugo nk'iriya ishobora kubaho, iriya Padiri yavugaga bakavuga bati reka tumukubite n'umuhutu, reka twoneshe imyaka ye n'umuhutu? Murakoze. Icyo nagaruka kuri iriya videwo ushobora kuyivugaho ku buryo bubiri butandukanye. Icya mbere, hari umuntu ugaragaza ibikorwa by'urwango, yanga ubwoko runaka akanabuvuga. Ibyo ngibyo ushobora kubikora uri mu kugaragaza ko uri viyora, muri wowe ufite umutima mubi, wanze abantu. Ikindi nanone, ibintu nka biri ushobora kubikora ari mu buryo bwo kugira ngo ucire amarenga abantu, ubereke yuko ibyo bibwira ko ari byo bihari ahubwo atari byo bihari. Cyane cyane aho ngaho ndakora komenti, aho usangaga ibyo akora arabizi, aravuga ati murebe ko gihari icyo bankoraho. Akavuga ati iyi ni ingengabitekerezo, iyo uyivuze baragufunga, ariko ngewe ntube muretse murebe ko hari icyo bangira. Donc icyo bidusigira aho ngaho bigaragaza yuko harimo ikibazo mu buyobozi bwa FPR Inkotanyi, yuko uburyo amategeko yabo yubatse cyangwa uburyo bayakoresha bafitemo ikibazo cyane, kubera ko bigaragara ko ari nk'amategeko nayo adashingiye kuba abantu batangana imbere y'amategeko, cyangwa se ibyo nakwita egalite devant la droit. Ugasanga rero nicyo kibazo kirimo. Imvugo nk'iriya rero yo gutesha abantu agaciro, hari ukubatesha agaciro, hari gufata abantu ukabagira isoko y'ibibi byose bibaho, ari byo nakwita, hari ibintu bajya bita bouc émissaire. Ukaba wafata abantu runaka ukaba bati aba ngaba nibo soko y'ikibi, tugomba kubikiza, bityo kibi kikava mu bantu, tugasigara tumeze nk'abatagatifu. Ubwo rero no kuvuga ngo déshumanisation ni ikintu cyagiye kigaragara mu Rwanda, ndahera yenda mu mateka ya mbere gatoya, ntabwo ndi bujye kure cyane, ariko wajya gusanga nk'abantu ugasanga bamwe barabita ngo ni inyenzi. Ugasanga ikintu bita inyenzi cyabaye nk'ikintu cyo kwita abantu ko bamwe bavuga ngo bafite imirizo, cyabagize gute, bakabatesha agaciro, abandi bakavuga ngo ni inzoka. Ibyo rero nta hantu biba bitandukanye n'iyo uvuze ngo umuntu ngo ni umuhutu, cyane cyane ko umuhutu usanga ni ijambo rigira ibisobanuro bibiri. Umuhutu
tuzi ko babikoresha nk'ubwoko ariko hari ababikoresha noneho kuvuga ngo umuntu w'igikoresho cyanjye se cyangwa w'agaciro gakeya kuri njyewe wunkorera umuhutu wanjye mbese mfiteho ubushobozi. Ni ukuvuga ngo rero iyo ufashe abantu kuba ati ni umuhutu cyangwa ukagira gute, icyo kintu haba harimo ikintu cya dezimanizasiyo cyangwa kugaragaza ko umuntu afite agaciro gake cyane. Ibyo bintu rero bituruka he? Ideoloji yose iva mu bitekerezo biri politiki. Ninde uyoboye politiki mu Rwanda? Ni FPR. Baca umugani rero mu Kinyarwanda ngo umwenda uturutse ibukuru urakwira. Nta FPR yaguha yo idafite, kuko bigaragara ko FPR isa nk'iyabaye nk'imbohe y'amateka, kuko urebye mu buzima bwabo ndabizi ko buri muntu wese, ubundi bavuga ko abantu bose bagira ideoloji, ni abantu baba ari bazima, ariko sosiyete dukuriramo amateka yayo n'umuco wayo, ibyo nakwita kirazira, icyo nakwita indangagaciro, ibyo bintu dukuriramo nibyo bigenda bigahindura umuntu, bityo umuntu akabifata akabikurana, mbese agatangira kubishyira mu bikorwa, akaba yabasha kwica igice runaka. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu bya ideoloji bitangira muri ideoloji politike igamije kugira ngo ufate abantu baze bisunge ibitekerezo byawe kugira ngo ubashe kugira icyo bita dominasiyo. Ushobora kugira dominasiyo yawe nk'umunyapolitike cyangwa ukagira dominasiyo iri etinike. Bivuze ngo rero icyo kintu cyo gushaka gukumira abandi bantu kuri la chose mu buryo bwo kujera la chose publique ukoresheje politike, icyo gihe ukoresha ingengabitekerezo. Aho ni ingengabitekerezo iva, niyo mpamvu usanga abantu bakoresha ingengabitekerezo iyo igiye guhura n'iya FPR ntabwo bashobora guhana. Uzasanga rero no mu bantu bakomeye hagati muri FPR bafite iyo ngengabitekerezo. Urugero natanga ni General Kabarebe, mwarumvise disikuru iyo yakoze. Muzabona bato mu Ndahiro bariya, uzabona barabaye Makurata, ubone uriya Veneranda, uzasanga ari abantu mbese badafite wa mutima mpembero wo kubanza gutekereza ngo bamenye ngo se inzira turimo rero ni inzira nzima. Ariko uje ndashaka kubaza mu kazi kawe hariya uri muri ziriya nzego zibanze, ndashaka kubaza wigeze uhura n'ingero nka ziriya aho umuhutu usanga basa naho bamugira umuntu w'umuturage wo mu rwego rwa kabiri? Ibyo bintu wigeze, iyo santima, icyo kintu wigeze kukibona? Urakoze ku kibazo cyiza umbajije. Iyo uri kuri tere urimo kugira ikibazo nk'icyo ngicyo, usanga ibyo bibazo bigiye bihari, ariko ntago yenda ndi bukoreshe ngo mvuge ko umuhutu totaloma ari we victime gusa. Ndashaka kuvuga ko mu Rwanda hari icyiciro cy'abaturage, cyane cyane abaturage bari bari mu gihugu mo imbere mbere y'uko jenoside iba. Abo baturage usanga ahanini nta gaciro bahabwa, ariko uzasanga nk'umuhutu bakeneye ubwenge runaka, umuntu wavuye Uganda usange undi yavuye i Burundi, undi yavuye i Kongo, usange ni abantu mbese hari ibyo tujya tuvuga abantu basa nk'ababa mu kizuru cy'imodoka. Buryo umuntu yicaye imbere mu modoka aba areba neza yitegero ibyiza, mbese ibyiza ari mu guhura nabyo mu muhanda aba bibona bimugeraho neza, ariko uri inyuma ntabwo biba bimugeraho. Icyo kibazo rero kirahari mu baturage, aho usanga nk'abaturage b'abahutu koko aribo itegeko ririho rihana ingengabitekerezo ryibasira, ntabwo rikora ku bandi bantu. Usanga we iyo agize ibitekerezo nk'ibyo baravuga ngo buriya ngo ni uguhungabana, buriya yahungabanye, mukabitwara gutyo mukabihosha. Ariko ari umuhutu bigize, iyo wibeshye ukanabihosha cyangwa ukaba wajya hagati y'abantu ukabunga abantu ukavuga uti musaba imbabazi ntabwo uzongera rwose, bivuze iyo wibeshye ukabikora bakanabimenya ko wabikoze uri umuyobozi, ngira ngo wowe ubwawe ahubwo ni wowe bita bigarukaho nk'umuntu wunze ingengabitekerezo. Ugasanga n'amategeko mu nzego zo hasi, amategeko usanga yibasira igice runaka kubera ko hari ibitekerezo badashaka ko bibasohokamo. Urakoze Eugene, reka manze gukosore gatoya ariko ku bintu by'inyenzi, kuko ngira ngo icyo kintu ntabwo cyahita tutakivuze, kubera ko mu ngero watanze nyine uvuga uti abantu bagiye basa naho babadezumaniza, basa naho babambura ubumuntu bwabo. Ngira ngo icyo kintu cy'inyenzi bakomeje kukivuga, ariko ntabwo ari byo, kuko
nujya no kuri murandasi hari uzabona video ya Ngurumbi iracyahari n'ejo bundi narayirebye aho asobanura ko inyenzi yari ijambo rihinnye rivuga ingangurarugo yiyemeje kuba ingenzi. Ibitabo byinshi abazungu banditse bakomeje kubisubiramo bavuga ko ari ibintu bahimbye kugira ngo batukane, ariko ntabwo ari byo, ni izina bihise ry'intambara. Ndagira ngo nawe ubwo ukiri muto we utazakomeza kubisubiramo kuko ntabwo oya nyakubahwa Gasipari, nagira ngo ibyo bintu nitubivugaho uhite nuvuga ngo nufata urusyo ukome n'ingasire, kubera ko nk'urugero ubu ngubu ijambo interahamwe ni ijambo rifite ibisobanuro bibiri. Ni ukuvuga ngo ijambo ubwaryo rifite igisobanuro cyiza, ariko ugasanga hari ibitekerezo biri related n'iryo jambo bijyanye na dezimanizasiyo. Izi saha unyise interahamwe nahita mpaguruka cyane, ariko kera interahamwe bari abantu bashyize hamwe rwose bafite ibitekerezo byo gukorera hamwe. N'ingenzi rero habayeho ibyo bintu bibiri, ko iryo jambo ryagize ubusobanuro bubiri mu bitekerezo by'abantu. Okay. Ariko ntabwo mpakanya ko mu Rwanda n'ubu ngubu hari abantu bavuga ati ngewe nari ingenzi cyane. Voilà, donc ntabwo nagira ngo dushyiramo ako gasobanuro, sino ibyo uvuga nibyo koko hari igihe wenda babihaga icyo umuntu yakwita connotation Manuel nawe utafashe ijambo, reka tubwire ijambo nawe Manuel, uriya mugabo wamubonye ute iriya discours wayibona? Murakoze cyane Gaspard kumpa ijambo. Reka nongere nasuhuze abo turi kumwe Fortunatus na Eugene. Mu by'ukuri iriya discours uriya mugabo ni agahomamunwa. Iyo ugereranije n'amadisikuru yandi tujya tubona bajya bigatuma n'abantu bajya mu nkiko, dufite nka exemple ya discours ya Léon Mugesera par exemple, ukagereranya n'ibyo uriya mugabo avuga, usanga rwose ntaho bitaniye, uretse kuriya yenda asa n'ubikora akingiwe ikibaba akigira nk'umuntu yenda umusinzi, ariko ngewe mbona atari ubusinzi, ahubwo mbona ari harugeze kuvuga ati ni wa mwera uturutse bukuru, ko umuntu wajya mu muhanda kuriya akisararanga. Ngewe nabonye n'imyenda yambaye iriho utunyenyeri, sinabashije kumenya neza niba ari umudemobe, niba ari umuki, niba afite urwego arimo. Yende Eugene uheruka mu Rwanda vuba yaza kutwiyunganira akambwira iriya myenda ikivuga. Nabonaga ari kumwe n'uruhande rw'imodoka imeze nk'imodoka y'inzego zifite icyo zishinzwe mu birebana n'umutekano, akisararanga akabwira abantu ati ni abahutu ni babi, akabatuka kuri ba nyina, yarangiza akiyaderesa kuri umwe mu bari aho, sinzi nuko yabonye ko ari umuhutu, ati wowe nzanagufungisha. Urumva harimo message ebyiri, kuvuga ngo abahutu muri abantu baciriritse, muri abantu bo hasi, kandi ati uwo nshatse namufungisha. Ibyo rero nkeka ko atari ibintu twakinisha, nk'uko wari ugeze kubivuga, biriya bintu ari umuhutu bivuze abibwira umututsi, nyine bahita bahurura za CNRG zahura bati ingengabitekerezo ya jenoside. Ariko mu by'ukuri ingengabitekerezo ya jenoside iriya niyo exactement, kuko jenoside yose ihera mu bikorwa, mu magambo mbere yo kuzagera mu bikorwa. Niyo umuntu rero abwira umuntu ati muri babi mwese atatandukanije, nyuma ati nanagufungisha, ubwo ati muri babi kandi mbafiteho ububasha. Ubwo bubasha rero abuhabwa nande? Kuba yitotomba kuriya akavuga ati mbafiteho ububasha, nuko azi ko ari ubwo bubasha. Ikimenyimenyi nuko ntabwo tuzi suite na ya komedi bajya bakora ngo bapfe kumufata bamufunge, kuko tudafite la suite ya video, sinabimenya niba barapfuye no kumufunga ngo banavuge bati hari umuntu wakoze ibintu bidakoreka. Ariko kuba nta kintu cyakozwe ngo tumve ko uwo muntu yakurikiranywe, bigaragaza ko ari ibintu bishyikiwe n'inzego z'ubutegetsi. Inzego z'ubutegetsi zikabikora mu buryarya bidama kugira ngo tuvuge umuntu yari umusinzi, ariko uwo muntu wigize umusinzi aba yatanze message abashaka gutambutsa, bityo umuhutu aho wese akumva ko ari nagita ara merci ya kidamu w'umututsi, uriya niba ari no mu nzego wenda no mudemobe numva atari ibintu byo hejuru cyane, ariko akaba yakangaranya abantu, akajya mu isoko akabakangaranya. Ariko biriya byabayeho kuva kera. Gaspard, nakubwira ko ngewe nkomoka muri komine Nyakizi iwacu, kera hari isoko ryitwa Mwiviro. Kera nyuma y'intambara hari umuntu rwose wagiye mu isoko afata inkoni akubita abantu bose, abagore bizaniye ibijumba arakubita inkoni nk'ukubita inka rwose, isoko ryose yihaye ngo yasinze arakubita isoko ryose riraremura. Ubwo ni igihe cya FPR? Kama?
ni igihe cya FPR Inkotanyi ku gihe cya FPR nyuma ya 94 nyine muri za 95 cyangwa na 4 yagiye mu isoko rwose ahita mu iviro muzi n'izina ariko sigiye kumuvuga izina kuko sindi bitajya mu rukiko kazavuga ati wanciriye ibyaha utaramburanishije ariko yagiye mu isoko rwose afata abantu n'inkoni arakubita ati mwabaho tumwe mwambamwe arakubita isoko riraremura uriya urabona kuriya nawe nubwo yabwiye umuntu umwe yenda sinzi uko byaje kurangira ariko urabona ko ari même comportement kuko ati abantu nta gaciro bafite ushobora kubakoresha icyo nshaka ushobora kubatuka kuri ba nyina nkabatuka mu ruhame anavuga ati muzarebe ko barumuraho koko ugasaba koko niko bigenza message irimo rero ni très dangereux niyo gukanga abantu d'abord yo kubereka ko ntacyo bari cyo kubereka ko ibintu bifite bene byo niko navuga kandi ko bashobora kugira abantu uko bashatse bakabakoresha icyo bashatse nta n'inkurikizi kuko abantu nyine ari babi nubwo adasobanura ububi bwabo yenda yabona igihe kindi yari no kuza kuvuga ati barare ukuntu muri babi iki nanone iya message yishyize muri la continuité y'ibindi byagiye bivuga n'abantu nk'aba Bamporiki iyo Bamporiki avuga ati abahutu bose basaba imbabazi ati na papa nawe ni umugenosideri wasanga byose ari bijya muri iyo sense kuko ati ari abantu bashyizwe muri kategori y'abantu babi abo bahutu bakageneraliza batavanguye bati mwese nicyo muri babi musaba imbabazi noneho bikageraho umwe noneho avuga ati nanabafungisha ariko ibyo byaranabaye ntabwo tuyoboye ko abantu bagiye bafungisha abandi batabahoye ko hari ibyaha bakoze wakoze ibyaha kuba yafungwa ntabwo twabirwanya amategeko yakurikijwe kandi koko umuntu ari umunyabyaha ariko hari abantu bagiye bafungwa bazira ubusa kuko umuntu akaza ati yewe nuko ndi umututsi dufite ubutegetsi yewe nagufungisha akamufungisha akamwambura inka akamwambura imirima ka nyinshi ndazizi ariko yenda ntitwabona igihe cyo kuzijyamo umuntu akaza no mu by'iwacu hari n'umuntu yazaga ati isambu yari yacu mbere ya 59 umuntu bakamukuramo bakaza ngo ateka yaje ngo bakagabanamo kabiri kandi uwo muntu yenda yaje nta kintu gituruba ko iyo sambu yariye kuko ibifo kwibuka ko hari mu by'iwacu zanyakizo hafi y'u Burundi hari abako bagiye bahungira i Burundi none imirima yabo leta yarayigurishije nibyo nibuka ko mu masezerano yarusha ubundi bavugaga ko abantu bahunze batarengeje imyaka 10 nibaza bazasubizwa ibyabo barengeje imyaka 10 ikaba ari leta izabasubiza ibyabo ariko bose ko babagenje FPR yarabihinduye ivuga ko abantu bari bafite bahunze bafite ibyabo bigafatwa n'abahutu bagomba kubigabanamo kabiri ikibazo si nicyo gusa nuko umuntu yazaga mutazi naho aturutse ati gewe ndi wo kwa kanaka tugomba kugabana nta kuntu wa verifya niba ari byo nta gipapuro kweretse kubera ko azanye na gitifu kubera ko azanye n'abandi agahita ati tugomba kugabana numva rero ko umuhutu mu by'ukuri bamugereje ahantu hasi bamushyira hasi abanyine ingaruzwa muheto bakamuvugiraho ibyo bashatse bakamubwira ati twamufungisha bakamunyaga abo muja mu gihugu cye mbese ubu rero navuga ko binyuranye n'ibyo batubwira ngo nta moko akiriho ngo abantu bose barareshya imbere y'amategeko ngo abantu bose ngo barangana ariko ugasanga umuntu avuze nk'ibintu nka biriya akabivuga mu ruhame akabivuga mu isoko ukabona nta nkurikizi wabihuza n'ibyo byose wowe ukabona ko harimo ikintu cyo urakoze kuvuga ni ugutaruka uwo mugabo w'iwanyu waremuje isoko agakubita isoko ryose baramufunze ze reka icyo gihe muri iyo myaka ya 95 ahubwo nimwe mwajyaga kumusaba imbabazi muvuga muti uzatwara ubutaha uzareke twiremere isoko yenda uzafatemo aho ushaka icyo gihe ntabatinyukaga hari muri za 94-95 barirukaga bakajya kwihisha bose ahubwo bakamucunga bakamusengerera ngo atabamerera nabi kurusha reka twumve padiri wakomeje kuvuga utiriya iriya imvugo nta kuyikerensa urakoze reka nkomereze ku byo Emmanuel amaze kuvuga n'ibyo Eugene yavuze mbere iriya mvugo y'uriya mugabo ntihagire uyikerensa ngo yari yasinze ibitekerezo yashyize ahagaragara yasinze nibyo asanganywe n'iyo ari muzima kandi nk'uko n'abandi bayivuze afite aho yabikuye afite aho abikura ndetse akaba bisangiye n'abandi
benshi bazabishyira mu bikorwa cyangwa se batangiye kubishyira mu bikorwa. Reka mbisobanure mpereye ku mitekerereze y'abantu, icyo bita psychology. Uburyo abana bakurikiza ibyo bumvanye cyangwa se ibyo babonanye ababyeyi babo bisa rwose n'uburyo abayoborwa, cyane cyane abayobozwa igitugu, bakurikiza ibyo bumvanye n'ibyo babonanye abayobozi. Bihera ko bibinjiramo ako kanya. Iyo umuyobozi yavuze, bo bumva bagomba guhera ko bakora. N'umwana kwigana se kwigana nyina ni ibintu byizana ako kanya. Reka ntange urugero ruhuriye naho nuko ndi padiri. Hari igihe nariho ntegura abasore gukomezwa, abakomezwa bafite imyaka 13, 12, ibintu nk'ibyo. Noneho mbibutsa ko na mbere y'uko bakomezwa na nyuma yaho bamaze gukomezwa bazajya birinda kwasasa izina ry'Imana cyangwa se abatagatifu cyangwa se ibikoresho byo mu kiliziya. Kubyasasa nta mpamvu, ni ibintu bibi cyane, nta nubwo nifuza gutanga urugero. Hano muri Quebec aho ndi, mu gifaransa babyita sacré, mu gifaransa babyita blasphème, mu gitaliyani babyita bestemiyari. Uwatanga urugero rwabyo ni urugero nka rwa wundi nyine uriya muntu wigiraga umusinzi yavugaga ku babyeyi babyaye abahutu. Rwa rugero urumva ko nta rusubiramo. Sacré rero, blasphème ni nka bya bindi, ariko noneho ukabishyira ku bintu by'Imana. Ni nk'ibyo, ntabwo natanga urugero, sinabishobora. Noneho umwana umwe ati uratubuza iki se? Kwe wacu ari byo bahora bakora. Kandi ubwo isa na nyina bari bicaye aho ngaho, ati ibyo ngibyo nibyo bahora bakora, none uravuze ngo ni bibi, ngo ntituzabisubiremo. Ababyeyi bakubitwa n'inkuba, ariko umwana yumvaga ari uko bigomba kugenda nyine kubera ko iwabo babikora. Mwigeze mwumva umubyeyi wafashe urugendo rurerure, bya bindi abantu bagenda bagafata ubwato bunini bakamara igihe batembera ku nyanja kuri za ocean? Noneho hari umubyeyi wari ufite akana k'agahinja kari kurira, aragahoreza ati kandi nukomeza kurira ndakwijugunya mu nyanja. Gakuru k'uwo mwana kari gahari kumva nyina avuga ibyo ngibyo. Nyina ajya mu bwiherero, ka kana karakomeza kararira. Undi aragafata ajugunya ishyano mu nyanja. Nyina aje ati umwana arihe? Ntiwavuze se ko nakomeza kurira tumujugunye? Nashugunye. Byarabaye. N'ibindi rero ni biriya rwose ni kimwe. Uriya muntu aragira ati abategetsi bo mu nzego zose kuva hejuru kugera ku nzego z'ibanze ni kuriya bafata abahutu. Njye se nabuzwa n'iki kubivuga no kubikora? Ni kimwe rwose. Ejo rero uriya muntu atangira kubishyira mu bikorwa. Niba ataratangiye, yaratangiye, azakomeza kubishyira mu bikorwa. Ibyo avuga ababikuye yabibonanye kenshi abategetsi bo mu Rwanda, nawe rero yumva ari ibintu bisanzwe. Impamvu
FPR igomba kugira icyo ikora nyuma y'imvugo nk'iriya, nuko ba nyakugorwa ba nyagupfa bashobora kubyakira ku buryo bubiri. Bashobora guhebera urwaje, kandi bariya abantu nibyo bifuza nyine. Bashobora guhebera urwaje nka wa mutwa nawe bavuga mu mugani, ariko ntabwo byantangaza aramutse yarabayeho, wagendaga munsi y'urugo rw'abandi nimugoroba. Hanyuma rero nk'uko bigenda mu Kinyarwanda, ba nyir'urugo bati yewe muntu urinde, atarega si ndi umuntu ndi umutwa. Buriya barifuza ko n'abahutu aba ariho bagera, bakabyemera rwose, bakemera ko bashobora kogerwaho uburimiro, bakabyemera, kandi birashoboka. Cyangwa se rwa rugero rw'ahandi hari habaye impanuka y'imodoka igahitana abantu benshi, noneho abaje kureba uko byagenze bati hapfuye abantu 5 n'abatwa 2. N'ibindi rero mu Rwanda niho bishobora kugera, bishobora kuba byaranatangiye. Ni bibi cyane. Ni byo Eugene yatubwiye byo kubona umuntu ntumwita umuntu. Hapfuye abantu 3 n'abatwa 2, ntabwo ari umuntu, ni umutwa, kandi ari umutwe ubyivugira. N'abahutu rero hari abifuza ko bagera hariya. Unyibukije uriya muzungu nkunda kuvuga Louis Jaspers, ari ku Kibuye muri za 58 mu matora ya mbere amwavuze mu mateka batora ababurugumestre n'abajyanama. Jaspers yambwiye ko yarakoresheje inama abantu bose, noneho aravuga ati mwese muzatore, ati buri muntu azatore uwashaka. Noneho umugabo arahaguruka atera urutoki ati muzungu rwose, ati uyu nguyu turi kumwe n'umuhutu mwene wacu, atumva nta mutora koko, undi ateze kubera iki? Ngo ntabwo natora umuhutu, ngo yamenye gutegeka se, ngo uzatora umututsi. Uwo muzungu ariko yashaka kunsobanurira nk'ibyo uravuga, abantu barabumvishije ko nta wundi ushobora gutegeka. Nibyo ngibyo nyine ni ya ideology ntuza Eugene yavuze, ingengabitekerezo. Ingengabitekerezo ni ikintu kibi cyane buri. Igeza akantu nongeraho kuri aho, umuntu ashyirwa muri kondisiyo akagera akazemera. Ndumva sinari impara, ariko numva babimbwiye nta nyungu zo kumbeshya bari bafite. Repubulika ijya kuba bakuyeho umwami, hari abantu kandi b'abahutu bavuga ko inka zitazongera gukamwa, ko imvura itazongera kugwa, ko umwami adahari nta ryarema. Urumva ni kuba barabashyize muri kondisiyo, wumva ko hari umuntu ugomba kubateka wavukanye kuko ntabyo bashobora, ko uwo muntu aramutse avuyeho ibyabo birangiye na protection yabo yabirangiye. Urabona rero nuriya nawe niyo continuité arimo, n'abandi bakabikora mu cyayenge ariko bakorera même chose, kugira ngo umuntu azageraho yumva ko kubaho kwe afite ababikesha, kuba afite amahoro cyangwa ensemble dope. Hari babishinzwe bagomba kubimurindira ko batabikoze ake kaba gashobotse ibyo byaba birangiye. Numva hari umuntu wigeze kuvuga ati bamuvuga ngo Kagame, ngo ati Kagame buriya ahubwo aramutse avuyeho mu kanyu kaba gashobotse, abantu bashaka gukora nk'Icyenda-4 undi nawe akambwira ati niba atanabikora nk'Icyenda-4 ariko afite ubundi buryo abikoramo. Urumva rero hari igihe abantu bashyira muri kondisiyo ukabemeza ko uburyo babayeho hari uwo babikesha, hari undi barusha kapasite, hari undi barusha pouvoir, bacungira umutekano ubabeshejeho, nk'uko umugaragu mbese yabaga avuga ati umpatse niwe umuntu, niwe le seigneur, mbere umusare niwe ucunga umutekano wanjye, niwe ma protection. Aramutse avuyeho ibyaha byaba birangiye. None abantu bakazageraho bakabyemera, bakajya muri iyo kondisiyo nyine y'ubucakara psychologiquement, bakabinjiramo bakemera ko situation yabo ari iyo nta kundi. Aho ukasanga n'ushatse kubemancipa baramurwanya, bati ugiye kuduteza ishyano,
ugiye kutwicisha ibyo ni ibiki nkeka ko rero biriya bintu tugomba kubyitaho tukabirwanya twivuye inyuma kugira ngo hatazagira abantu bemera kujya muri iyo kondisiyo bashaka kuwushyirwamo ngo bumve ko ari les citoyens de seconde zone, bumve ko nta droit bafite mu gihugu cyabo, bumve ko ari ba ruvumwa, bagume kwitirirwa ibyaha batakoze kandi abitwa ko babikoze barahanwe cyangwa bari kubihanirwa. Kikaba ari ikintu rwose kiri très dangereux, sinzi uko nabyita mu kinyarwanda. Tugomba rwose kurwanya twivuye inyuma, aba leader politique bakabirwanya, na FPR tukayibutsa ko iri kuvuga ko nta moko ahari, iri kuvuga ko abanyarwanda bareshya, iri kuvuga ko abantu bose bangana, iri kuvuga ko icyaha ari gatozi. Ariko gusa umuntu agiye mu muhanda arisaranze kuriya abwira abantu ati abatutse ku babyeyi, kandi avuga muri rusange, si no kuvuga ngo ntutse umuntu umwe, ati muri rusange. Amaze kumuhuza n'ubwoko bwe yangize ati wowe nanagukoresha iyo ushatse ntacyo nagufungisha. Ugasanga bibaye kamenyero, nta ngaruka bigize, noneho kugira ngo babandi koko babibwirwa bumve ko ntacyo bavuze. Ibintu bikwiye kurwanwa kuko ni ibintu biri très très dangereux. Sinzi padiri niba wari warangije kuvuga igitekerezo cyawe mbere ko nongera gusubiza Eugene ijambo. Ntabwo ndarangiza, ariko abandi bashobora kuvuga nkaza gukomeza nyuma. Ubwo narimo mvuga uburyo bwa mbere biriya bintu bishobora kwakirwa, banyagupfa banyakugorwa rwose bagapfa mu mutwe. Nkunze urugero rw'ubucakara butanze, kuko umuntu wabaga afite umucakara mu bihe bya kera yashoboraga no kumwica uko ashatse nta rubanza. Agakosa kose yabaga yakoze cyangwa agakosa kose bashoboraga kumwitirira bagakeka ko yagakoze, bashoboraga kumwica ntaho yari ataniye n'ikintu, yari hanyuma y'igikoresho. N'abandi rero barifuza ko ariho bigera ku bahutu. Uburyo bwa kabiri, banyakugorwa banyagupfa bashobora kwakira imvugo nk'iriya, ni kwa kundi abafaransa bari barakandamijwe n'ingoma y'igitugu ya cyami, baganiraga hagati yabo mbere ya revolution bakoze mu 1789. Umwe yagiraga ati reka mbabaze, nka buriya ejo mu gitondo twumvise ngo umwami yaraye apfuye, twabyakira dute? Undi agasubiza ati nta kibazo. Umwami se niwe uhinga ngo twabura ibyo turya? Umwami se niwe worora ngo aduhe amata, aduhe inyama, aduhe ibidutunga? Ahubwo atunzwe n'ibyacu. Apfuye rero nta kibazo. Undi ati uwo ni umwami. None se batubwiye ko karidinari yapfuye, kandi karidinari ni umuntu w'Imana, twabyakira dute? Abazi amateka y'Ubufaransa bazi karidinari Richelieu, bazi karidinari Mazarin, bari ba minisitiri b'intebe, bazi n'abandi bepiskopi, abihaye Imana bo mu rwego rwo hejuru, bari bafite ubutegetsi bwa politiki. Twumvise ko ari uwo wapfuye, buriya twabyakira dute? Undi ati nabyo ntacyo bitwaye. Ikibi ni uko hapfa bariya barara bakora imigati ijoro ryose, le boulanger, hanyuma mu gitondo tukajya gufata umugati ugishyushye. Buriya wapfuye cyaba ari ikibazo, ariko niba ari karidinari n'abandi, undi ati ntibaga bari bakunkumutse bose ahubwo icyarimwe, ubundi se bari batumariye iki? Bwarakeye rero mu 1749 babahukamo, batangira kubica rirahoga. Ukuntu babishe muri revolution y'Abafaransa ntawe utabizi. Niyo mpamvu ngira nti kubera ko bibabaje kandi bishobora kuba, FPR nyaboneka nitangire hakiri kare.
ibyo wavuze mbese ko ari ibimenyetso by'igihe uriya muntu uvuga ko asa naho umuntu yavuga ngo iki ari ubutumwa atangiye arakungura kandi si we wenyine. se Eugene uriya mugabo umuntu yamwita gatumwa, umuntu wenda akurikije ko hagiye kuba turimo twegereza wenda iminsi yo kwibuka, ni ubutumwa arimo atanga, kuko iyo iriya minsi yegereje usanga hari abantu babigwamo. Eugene, nibyo koko usanga ingengabitekerezo yigaragaza mu gihe nka kiriya, kandi igaragaza ku buryo bw'ibikorwa, ubundi ikigaragaza ku buryo bw'ibitekerezo, ariko ubundi mu buzima busanzwe bw'abanyarwanda bayobowe na FPR Inkotanyi ingengabitekerezo irahari. Urugero natanga yenda hari nka polisi za leta, ariko usanga nubwo ari politiki za leta ariko reyeroma zirimo ingengabitekerezo. Ingengabitekerezo ntabwo ishingira kuri gurupe ntoya, ishobora no gushingira no kuri gurupe nini cyane. Urugero, niba urimo kwigisha abantu ngo ndi umunyarwanda, ukababwira ngo ndi umunyarwanda agomba kuba ameze gutya na gutya na gutya na gutya, ni byiza yenda ufite politiki federaliste urashaka guhuza abanyarwanda, ariko se ejo nibahura n'abakongomani, ejo nibahura n'abarundi, nibahura n'abatanzaniya, donc urimo uravangura. Ni politiki zo kuvangura, ariko usanga harimo ideoloji ishobora kuganisha kuba yateza ikibazo hagati y'amagurupe abiri, akaba yahangana imwe ikica indi. Ubwo rero usanga ibyo bintu iyo batabanje kubireba ngo babikuremo kandi bagerageze gukoma population bayigishe, usanga ari ikibazo gihari. Ikindi, burya hari abantu baba bafite ibitekerezo nakwita ibitekerezo biri utopike, ukaba wavuga uti ndashaka tuvuge yenda nka viziyo, ukaba wati ndashaka ko muri viziyo 2020 tuzatugeza aha, sosiyete yacu izayimeze gutya na gutya na gutya, nyamara ntuhere kuyo ufite, ahubwo kumva ko icyo gihe nikigera ibintu bizaba byarabaye, nyamara utabanje gutegura iyo ufite. No kuba rero ugasanga icyo gihe iyo uri mu kuvuga ngo sosiyete izava ahangaha ibigeze ahangaha, byanga bikunda hari igice ushobora kwera ibintu ukavuga ati iki ngiki gishobora kuzatudindiza, ntabwo tubishaka. Urugero natanga, abitwaga abatwa, ngira ngo ibyagiye bibabaho turabizi. Ni ukuvuga ngo kwica abantu ntago ari ukubica, ngo jenoside ntago ari ukwica abantu gusa ngo bapfe ugire intumbi, hari no kwica umuco wabo no kwica ibitekerezo byabo. Ni ukuvuga ngo umunyarwanda nziza yagombye guhera ku muco dufite, ahubwo ukawigisha abana, abo bana ukabigisha kubyina, ukabigisha gutega, ukabigisha gukora inyegamo, ukabigisha uwo muco nyarwanda, bakawukurana mu mashuri yabo bakazamuka ko ari abanyarwanda, kuruta uko ahubwo ujya kubigisha ngo ndi umunyarwanda kandi bugacya batangira bamwe n'imfura, abandi ugatangira kubita ibipimo. ariko mfite akandi kabazo gato nshaka kubaza. Ntuza ibintu byo mu Rwanda hari abo bita ngo ni abagenerwabikorwa. Abagenerwabikorwa ni ukuvuga abantu bafashwa, bavuga bati uriya yahekuwe na jenoside, ni umugenerwabikorwa, bakamuvura, bakamwubakira, abana be bakabarihira amashuri. Ni ukuvuga ko impande haba hari undi muturage. Uriya mugabo hose ibyo yavugaga, avuga ati mwabahutu mwebwe muri inuza, kuko urumva nkeka ko mu Rwanda hagomba kuba hari abaturage baciriritse n'abandi bose abo ngabo bafashwa nk'umuntu ufashwa. Ni ukuvuga ko umuntu ufashwa aba afite ubuzima buri hejuru bw'undi muntu udafashwa. Hari ikintu njya nkunda kuvuga ngo akababaro cyangwa se ubukene cyangwa imbaraga nke ntibigira ubwoko. Uri umututsi wagira imbaraga nke, waba umupfakazi, waba imfubyi, uri n'umuhutu waba umupfakazi ukaba imfubyi. Ahubwo iyo ugiye gufasha umuntu ufasha nde. Ni ukuvuga mu iryo jonjora ryo bava abo bita abagenerwabikorwa, yenda reka twongere abagenerwabikorwa ba farije cyangwa ba ARG. Ni ukuvuga ngo
icyo gihe ni abantu nyine iyo urimo gukora ubundi ideology ugomba kugira membership ugashyiraho kondisiyo runaka ukavuga uti membership y'abantu runaka bagomba kuba bafite kondisiyo izi n'izi. Izo kondisiyo ushobora kuzishyiraho ushingiye ku bwoko bwabo, ushingiye kuri genetike yabo, ushobora gushingira kuri kiriteri runaka, ariko membership ukayibona. Niyo mpamvu uzasanga bavuga ngo ngo uyu nguyu ngo ntabwo yarokotse, ntabwo uyu nguyu bimeze gutya na gutya, ugasanga harimo intambara. Abo bantu rero nyine usanga bagira uburyo bafashwamo nibyo, ariko ugasanga bafite n'uruvugiro, ariko ugasanga noneho abandi nta liberté d'association n'imwe bafite. None wahera n'ibyari biri mu muco yenda wo mu Rwanda, yenda twasigiwe n'amamuko y'abazungu se cyangwa n'iki, yenda ngiye nko muri Eglise Fortunatus yabindusha, hari ibintu bitaga ama-association ya Action Catholique, usagamo abana b'urubyiruko bitaga abasaveri, abasuguti, abantu nk'abo ngabo. Aho ni ahantu abantu bahuriraga kugira ngo babashe gutyaza imitekerereze yabo, mbese babashe kuba muri sosiyete, babashe kwisanisha na sosiyete bayigira nziza ibegereye, basige sosiyete ari nzima. Ibyo bintu rero FPR yabigezemo, iravuga ati no, ntabwo dushaka alternative ku bintu byacu. Ibyo barabanza barabisenya kugira ngo babashe kubona membership muri population yose ize ibabona ko aribo mbese aribo ushaka abayoboke ubwo ngubwo mbese. Aho bibera bibi rero nuko nyine umucunguzi yayobye na za ntama zose arazurika, kandi noneho iyo maze kuzurika nta nubwo banera ngo bavuge ngo twabibwiwe n'umuyobozi runaka, dutangira guhanwa ku giti cyawe kandi ari amatwara wigishijwe n'abantu. Niyo mpamvu rero usanga hari ibitekerezo bimwe na bimwe bikocamye, njya nkunda kugarukaho nkabivuga, ndagukoresha ko ari poubelle mentale. Ni ibintu mbese ni umwanda bagushyira mu mutwe, ni ibitekerezo by'umwanda bidafite icyo bimariye sosiyete. Usanga rimwe na rimwe bigisha abantu, nyamara hari ibitekerezo runaka byo kubana n'abantu, ukabigisha urukundo, ukabigisha ko bose ari abantu nta kindi batandukaniyeho, abo mugufi abe muremure, icyo bahuriyeho nuko ari abantu kandi bakwiye gufatanya bose muri urwo runana bakubaka iyo sosiyete runaka. Ariko uje mfite ikindi kibazo cy'amatsiko, umugenerwabikorwa nk'ubwo mwaga muri mu nzego zo hasi mu giturage, mubwirwa n'iki kugira ngo umuntu bavuge batuye n'umugenerwabikorwa bamuhe, baba bafite ikarita itangwa nande, bigenda bite? Kuko nta kabazo k'amatsiko. Umugenerwabikorwa, politiki ya FPR Inkotanyi ikintu ishingiyeho, ifite data nyinshi cyane ziri statistique. Abo bazwi, amazina yabo yaroherejwe mu murenge, uko babaguhaye niko ugomba kubagezaho ibyo bikorwa nabyo baguhaye, ntabwo ugomba kurengera. Iyo urengereyeho gatoya nibwo usanga bahita baza bati no, ibi ngibi byari iby'aba bantu, ntabwo bagomba kubuha. Niyo baguha amayenda bavuga ngo ni amabati, tuvenda ni amabati ageneye abantu bo kubakira nk'abapfakazi bo muri Farije, ukubaka agasaguka. Ayo mabati ntabwo ushobora gufata undi mupfakazi ufite ikibazo ngo uyamusakariremo inzu. Wibeshye icyo gihe ukabikora, ngira ngo ikigukubita ntabwo ukize. Niba asagutse ugomba kongera ukayajyana ukayasubiza aho yavuye, uti dore yasagutse, ukarekeraho. Ubwo wa mupfakazi wundi ufite ikibazo ugomba kujya gushakira ahandi. Nuko nguko bimeze. Ntabwo byoroshye. Manuel, sinzi niba wavuga akajambo ka nyuma nkabwira Fortunatus nawe akatugera ku musozo kugira ngo turangize. Akantu ka nyuma nshaka kongeraho, afite uriya mugabo hari wigize umusinzi, hari ikindi kintu anyibukije. Kera Gasobanuzi ko nabagaho mu Bubiligi, kera ntigiriye eje, hari ahantu twagiye mu bukwe bw'umuhungu w'inshuti yanjye w'umututsi. Ubukwe burabaye rwose, urabona nyine mu bukwe habamo abantu bakabyina bakidagadura. Igihe rero turi kwidagadura nyine urumva harimo abahutu n'abatutsi, harimo abari muri FPR n'abatayirimo nkanjye. Abahungu baratangira nyine barabyina, bakuse n'andi ngo bati FPR umuryango w'Abanyarwanda. Abahungu bageze aho bamwe bati barafata mikoro rwose bati FPR umuryango w'Abatutsi. Barayibyina rwose, Umunyarwanda babisimbuza umututsi, naho mbona abahutu bararebanya bari muri FPR cyane cyane, abatari bayirimo twe twumvaga bitatureba. Mura rwose habaye mareze,
ariko urumva muri ya nzoga in vino veritas n'uriya rero mura mugabo wigize umusinzi ejo bundi nawe navuga ngo in vino veritas yavuze ikimuri ku mutima yitwaza inzoga ni ukuvuga ko akayoga mbese gatuma umuntu avuga ukuri atashakaga kuvuga umurimo kandi kujya kuba ariko kuri iyo utanyweye nyine ushyiramo za bariyeri psychologique ukabicunga ukabikontorora ukabiroformira buriya rero nyine kuriya yavuze niko kuri kwe ejo ashobora no kuba yatanga inzoga akavuga ati sabye imbabazi nari nasinze ariko nta kubyemera gutyo ibyo yavuze nibyo biba biri byo ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo wabivuga kuriya kubera iki nabyo numva twabisobanuye ni wa mwere uturutse bukuru ingero zatanzwe ntitwabijyamo byose ngo tubirangize ariko dushobora kubona ka nyinshi abantu bo mu butegetsi bagiye basuzugura abandi babaziza ubwoko bwabo nubwo wenda batabivugaga mu mvugo nyandagazi nk'uriya mugabo ariko ugasanga finalite ni imwe finalite ni ugukinagaza abantu bamwe bo mu bwoko ubwo nyine bwiswe bw'abahutu kubera icyo cyaha cy'inkomoko bahora babashyiraho ibyo rero niho birumvikana baravuga ngo niho ruzingiye naho tugomba kumva ko ari wa mwere uturutse bukuru kandi ufite objectif tukamenya ko ariho tugomba gukandira kugira ngo iyo objectif itazagerwaho nibyo padiri yavuze nyine avuga ati umwe uturutse bukuru ujene nawe ariko rero mu Rwanda kiriya kintu uriya mugabo yavuze ntikiriho none se wa mugani niba abaturage barimo inzego ebyiri usanga zisa naho zitangana nkeka ibyo yavuze ni ukuri kwambaye ubusa sinzi padiri wakwanzura kereka niba ujene hari ikindi yagomba kuvuga mbere ariko reka yenda ngira ikintu mvuga yenda padiri aze kudusoreza ngira ngo iki kintu turimo kuvugaho nta wakirangiza adatanze rekomandasiyo yenda nubwo bavuga ngo ntawe hano wahanutse ariko byanga bikunda uragerageza ukavuga uko ubyumva uko wabwira abantu burya ngo ushobora hari ijambo kinyarwanda bajya bavuga ngo ntawanga umubwira yanga iki sinzi ukuntu babivuga gutyo ariko icyo nshobora kubwira wanze kumva ntiyanze no kubona wanze kumva we ntiyanze no kubona icyo nshaka kubwira FPR inkotanyi amazi ntago ararenga inkombe birashoboka ko sosiyete bakongera bakayigira nziza sosiyete iyo uyiciyemo ibice buri gice gishaka sirivi yacyo intambara ubwicanyi ubugome n'ibindi byose biba ari inevitable ku bantu babiri bahanganye kandi buri umwe ashaka domination icyo ntabwo rero inkotanyi ni uko ibintu bya domination bagombye kubishyira hasi umuhutu yayobora nk'uko n'umututsi yayobora umukene n'umukire bashobora bose kugira ibitekerezo batandukaniye ku bukungu ariko ubukungu bw'ibitekerezo barabunganye dushingira ibintu kuri competence kwe gushingira kuri uvuka hehe ureshya ute uruwande ibintu by'ubwoko ibintu bya regionalisme inkomoko aho twaturutse tubifashe hasi kuko ni umwambaro utadukwira muri iki gihe ni umwambaro utadukwira ukomeza kuwambara rero ntabwo ushobora kuzaturinda imbeho aho ibintu byageze bashobora kubyigiraho bakigira ku mateka bakubaka amateka mashya mazima nkeka ko buri umunyarwanda ntafite ubwoba bwo kuyoborwa n'umututsi cyangwa kuyoborwa n'umuhutu ahubwo afite ubwoba y'ibyo yabwiwe yamukorera ibyo rero bicaye bakabirebera hamwe dushobora kubaka sosiyete nziza iruta izindi murakoze urakoze kongera akantu gato mbere yuko padiri asoza akantu nshaka kongeraho ni uko urabona guhera muri 1994 kugeza uno munsi hashize imyaka 26 ijya kugera kuri 27 FPR ifite ubutegetsi FPR yazanye politiki yo kuvuga ngo nta moko hari turi abanyarwanda none murebe nyuma y'imyaka 26 umuntu aridoga kuriya mu muhanda akavuga biya bintu icyo byatwereka rero ni iki nuko ibyo bintu FPR ivuga bidafata ibifata rero inama natanga jewe mbona ikibazo ntago ari kuba umuntu cyangwa kuba umututsi ikibazo ahubwo no kumva ko uri hejuru y'undi kumva ko umuhutu ari hasi umututsi ari hejuru cyangwa reverse
nkabona ko politike rero nakwita politike d'autriche yo kuvuga ngo nta moko ahari, nyamara mu bikorwa byose muri mentalite y'abantu ukabona ko ntaho byagiye, ntacyo bimaze, ahubwo ifo kwemera ko ayo moko ahari ko ari realite, tugakompoza avec, ahubwo tukiga uko ayo moko yabana mu mahoro nta kwishishanya, nta gukekana. Ariko ikintu nakwita cya nihilisme ethnique turabona ko c'est une politique qui a échoué. Merci. Urakoze Dr Emmanuel Mwiseneza. Padiri wakwanzura dufata iki tureka iki? Murabona ko twese duhuje kuri wa mwanzuro tuti FPR Inkotanyi ni itabare, kuko nta cyiza gishobora kuva mu mvugo nk'iriya. Nta kwicira inyeri ni urukonda, nta kuvuga ngo ni umwotsi gusa, oya hari umuriro. Nta cyiza ishobora kubyara imvugo nk'iriya. Ikindi kandi uriya mugabo ejo dushobora kumva ngo yafunzwe cyangwa se yashyikirijwe urukiko, atari uko bagaye ibyo yavuze, ahubwo ari uko bagira bati ubona iki gihubutsi gikanze rutenderi, gishyize ahagaragara ibyo twari dufite mu ibanga, twashakaga gukomeza kwikorera buhoro buhoro, none kirabivuze. Bakamuhanira icyo ngicyo ko abivuze, ariko mu by'ukuri bagira bati kiraduhemukiye. Aho rero muzarebe niba atari ko bizagenda, ntabwo byababuza kubikomeza, reka da, ariko bashobora kumuhana bagira bati uyu muntu si uwo kwizerwa, ntabwo uzongera kumubitsa ibanga. Muri mafiya niko babigenza. Ntabwo ari ubwa mbere bibaye mu mateka ya FPR Inkotanyi. Bamaze gufata ubutegetsi Kampala muri 1986 mu kwezi kwa mbere, hari umugabo witwa Karuranga, ngira ngo aracyariho, niwe wa mbere watangaje umunyamakuru ko bagiye kuzatera u Rwanda. Noneho baramufata, bamumerera nabi, baramufunga, bavuga bati wamenye ibanga, ntabwo wabivuze igihe kitaragera. Ariko ndashaka kukubwira mbese ko iteka umuntu wagiye amena amabanga iwawe kuri bagiye mugenza. Buriya rero bashobora kumuhana atari ukubera ikosa yakoze, ahubwo kubera ko bagize bati akanze rutenderi, aratuza kwikorera agakorwa twari dufite mu mushinga. Ngibyo abashobora gutabara nibatabare, umwanzuro wanjye ni uwo nguwo. Reka mbashimire, kereka niba hari undi waba afite kandi. Ariko Manuel, ko mbona uraseka, hari akantu wari ufite kandi se ko tugiye kurangiza? Uwo mwanzuro ni mwiza, ati abagomba gutabara nibatabare. Nibyo urabizi ko mpora mbivuga ko FPR ikibazo ifite imaze kunanirwa, kandi biragaragara. Ivuga ko yajije guhindura, nta na kimwe yahinduye, ahubwo amakosa yavuga ko irwanya n'igenda ikora ikanarenzaho. Uraba bagomba gutabara nibatabare, koko FPR bayihinikire mu rukuta ku buryo igeraho ikemera ibiganiro n'abandi bashaka ubwisanzure muri politike, ikareka abandi nabo bakavuga, abandi bagakora, tugafatanya twese tukubaka kiriya gihugu nta uheje undi, kuko uko bagomba guheza abantu nibyo bituma abantu bamwe bazamuka bakumva ko bari hejuru y'abandi, bigatuma abantu nka bariya nyine bajya mu isoko bakisaranga bavuga ibyo bumvise bukure vidama. Ariko tukabona ko ntaho bizageza u Rwanda, ntacyo bizarumarira, kuko niba nyuma y'imyaka 27 nk'uko nabivuze bavuga ko ari politike ya ngo umunyarwanda nta muhutu nta mututsi, umuntu akajya mu isoko akavuga biriya, bivuga ko nyine iyo politike idacengera, bivuga ko ari abantu bayifata nk'urwenya cyangwa nk'ikinyoma, ko mu bikorwa byabo bya buri munsi itabarimo. FPR nihindura umuvuno, ireke tushyire umupira hasi dukine, ireke kuguma kwikerensa, kuko n'ahandi bizarangira tuwushyize hasi kandi dukine. Murakoze. Reka mbashimire abari badukurikiye mwese n'abazadukurikira, bibutse ko na Dr Emmanuel Mwiseneza abahariya mu Bufaransa ni veterinaire, Eugene Nsanzimana abahariya mu Bubiligi, hanyuma Padiri Fortunatus Rudakemwa aba muri Canada, muramumenye mu biganiro by'amateka. Rero ndabashimiye mwese, ngaho mwirirwe. Komare cyane. Bye. Yego.